Mwiriweho bakundwa nshuti na bene data mwese muteraniye hano muri Barranquilla muri Colombia n'umugisha ukomeye kuri je kuba ndi kumwe namwe muri uyu mwanya kugira ngo nsangirire hamwe namwe umwanya w'ubusabane uvuga ku ijambo ry'Imana na gahunda yayo igenewe iki gihe cyiherezo aha mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 7 umurongo 13 na 14 haratubwira ati munyure mwirembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake icya mu bugingo bwacu Imana ikabwesha umugisha ijambo ryayo maze natwemerere turisobanukirwe ikiremwa muntu imbere y'amasangano y'ubuzima iri ryo somo ryacu ryo muri uyu mwanya nimwicare mwese nyamuneka Imana yashyize imbere y'ikiremwa muntu ubuzima n'urupfu cyangwa se ubugingo n'urupfu kandi Imana ihashyira n'irembo rifunganye ndetse n'irembo ryagutse irembo rinini kandi Imana yashyize imbere y'ikiremwa muntu inzira yagutse igihogere kandi iganisha mu irimbukiro kandi Imana yahashyize n'irembo rifunganye n'inzira ifunganye kugira ngo muri iyo nzira ifunganye ndetse n'irembo rifunganye iyo niyo nzira n'irembo biganisha mu bugingo bw'iteka ryose ndetse nimutega amatwi n'uburyo Imana ivuga ibyanditse aha mu gutegeka kwa kabiri igice cya 30 ikatubwira ibirebana n'uku kuri kw'Imana ahangaha itubwira ikintu tutagomba kwirengagiza kuhera ku murongo wa 19 ugakomeza kugeza kuri 20 mu gice cya 30 mu gutegeka kwa kabiri uyu munsi ntanze ijuru n'isiho abahamya bazabashinja yuko ngushyize imbere ubugingo n'urupfu n'umugisha n'umuvumo n'ukuhitemo ubugingo ubone kubahowe n'urubyaro rwawe ukunde uwiteka Imana yawe uyumvire uyifatanyeho akaramata kuko ari ubugingo bwawe no kurama kwawe kugira ngo ubone kuba mu gihugu uwiteka yarahiye basekuruza banyu Aburahamu Isaka na Yakobo ko azabaha rero mwumvise uburyo muri iri sezerano natwe twese turibarirwamo turifitemo uruhare ni ukubera iki ni ukubera ko ahangaha Imana ivuze iti kugira ngo ubone kuba mu gihugu witeka yarahiye basekuruza banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo ko azabaha ahangaha natwe tubarirwa muri iri sezerano ryaha ku isi kubera ko tuzatura he i Yerusalemu tuzaba turi abami n'abatambyi turi kumwe na Kristo kandi Yerusalemu izaba ari umurwa mukuru nuko rero ako niko gace twebwe tuzaba turimo turi kumwe na Kristo kubera iki kuko turi urubyaro rw'Aburahamu turabakomoka muri Aburahamu tubiheshejwe na Yesu Kristo tunyuze muri Yesu Kristo kandi ibyo nibyo abantu benshi bibazaga yuko Yesu Kristo atigeze agira abana ariko ko byagenze nuko Yesu Kristo abafite n'abana batunganye mu yandi magambo abo ntaga babyara ababyariye mu guhura n'umugore ahubwo ababyara akabagaragaza mu kurema kwa kimana abo n'abana b'Aburahamu batunganye cyane ari bo bana bagaragaye hano ku isi rero murimo muratahura impamvu twebwe tuzaba turaha ku isi mu gihugu cya Isirayeli twimanye ingoma na Kristo ategetse abaheburayo ndetse ategetse n'andi mahanga yose nuko rero
ndetse mwumvise uburyo Imana yashyize imbere y'ibiremwa abantu ubugingo ndetse n'urupfu irembo ryagutse n'irembo rifunganye inzira ifunganye n'inzira nini niyo mpamvu dutahura yuko rero umuntu mukuba afite amahitamo yo kugita iki umuntu niwe ukwiye kwihitiramo kandi uw'Imana yumva ijwi ry'Imana yarangiza agahitamo akanyura mu irembo rifunganye akanyura mu nzira ifunganye akayigenderamo iminsi yose yo kubaho kwe rero niyo nzira iganisha he mu bugingo bw'iteka ryose ndetse nimwumve n'uburyo angaha tubwirwa ibyanditse angaha katuze turebe ibyanditse mu migani imigani 15:24 aho ngaho haratubwira ati inzira ku munyabwenge inzira y'ubugingo irazamuka kugira ngo ave ikuzimu mu bapfuye aho mu bapfuye ikuzimu aho ni ikuzimu kandi mwumvise uburyo inzira igana mu bugingo yerekeza he yerekeza hejuru niyo mpamvu mwatahura uburyo cyagiye Kristo yazutse akazamuka ajya mu ijuru yazamutse yerekeza he yerekeza hejuru rero nanone kandi mwatahura n'ibyanditse angaha mu gice capitolo 14 igice cya 14 muri Yohana Kristo hablando aho ni Kristo urimo abivuga agira ati no se turbe vuestro corazón ntimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyo badahari mba narabibabwiye kuko rero ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo kandi ahonja inzira murayizi ahonja murahazi n'inzira murayizi Toma aramubwira ati databuja nituza hujya inzira se twayibwirwa n'iki Yesu aramubwira ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye iyaba mwaramenye nuba mwaramenye na data uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye rero hamwumvise uburyo Yesu Kristo yigaragaza yivuga ko ari we nzira ari we kuri n'ubugingo rero niwe inzira igana mu bugingo bw'iteka mu bugingo kandi inzira igana mu bugingo irazamuka ijya hejuru niyo mpamvu abahisemo inzira y'ubugingo bose bazajya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama aho ni hejuru mu rugo rwa data twese mu ijuru rero mu gihe umuntu mu gihe yahisemo inzira y'ubugingo uwo muntu yagiye umubiri ufatika iyo upfuye uwo muntu arazamuka ajya mu kirere cya gatandatu ari cyo kirere cyo hejuru hejuru y'iki kirere cya mu isi ari cyo kirere kingiki twebwe dutuyemo ariko rero mwumvise uburyo umuntu kuko afite amahitamo ye ku giti cye umuntu niwe uba ukwiye kuvuga ati yego agahitamo inzira y'ubugingo cyangwa se akavuga ngo hoya agahakana agahitamo inzira y'ubugingo bw'iteka ryose ariyo Kristo cyangwa se agahitamo inzira y'urupfu ariyo nzira izamugeza ikuzimu rero mutahuye uburyo Imana iri mu muhanuzi Yesaya nabwo ndetse iri no mu muhanuzi Yeremiya ahangaha Imana iratubwira none kubirebana n'inzira reka tuze twumve ibivugwa binyujijwe muri Yeremiya ni mu gice cya 21 ndetse umurongo wa 8 aho ni hamwe mu hantu nanone hatubwira ibyo ndetse byanditse no muri Yeremiya igice cya 6 aho naho harabitubwira igice cya 6 murongo wa 16 aravuga ati Uwiteka avuga ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri
abariyo munyuramo niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu cyangwa se mu bugingo bwanyu. Dore iyi niyo nama Imana itanga. Ariko se bihera ko bikagenda bite? Abenshi baravuze bati ariko barahakana bati ntituzayinyuramo. Abo ngabo ni babandi bose banga inzira nziza ntibayihitemo. Nuko rero Kristo niwe nzira nziza. Inzira ya Kristo niyo nzira yo kwizera Yesu Kristo nk'umucunguzi wacu. Rero niwe nzira nziza itugeza he? Ubugingo bw'iteka ryose. Ikatugeza mu rugo rwa Data mu ijuru dufite ubugingo bw'iteka ryose. Kandi aho niho tuzaba iteka n'iteka ryose dufite umubiri w'iteka ryose ufatika, ndetse umubiri ufatika wawe ubwiza, ndetse dufite n'umwuka wa Teofaniya mu kirere cya gatandatu, umwuka w'iteka ryose nawe. Uwo mubiri rero wa Teofaniya mu kirere cya gatandatu ni umubiri usa n'uyu mubiri wacu uyu nguyu ufatika, uretse ko hari uwo mu kindi kirere. Ndetse mwitegereza uburyo kuva mu isezerano rya kera Imana yakomeje kugenda isezeranya iyo nzira itunganye, kugira ngo bityo tugendere muri iyo nzira nziza, ariyo nzira yagombaga guhabwa ibiremwa abantu, yaba Abaheburayo ndetse n'ibiremwa abantu bose bo mu banyamahanga, kugira ngo bayinyuremo. Ibyo ngibyo turabibwirwa nk'uko byanditse mu gice cya 21 mu murongo wa 8, aho ni muri Yeremiya. Aho aratubwira ati, kandi ubu bwoko uzabubwira uti uku ni ku Uwiteka avuga ngo dore nshyize imbere yanyu inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu. Imana rero itanze ishyize inzira y'ubugingo imbere y'ibimwe abantu, ariko nanone imbere y'abantu hashyirwa n'inzira y'urupfu. Udahisemo inzira y'ubugingo muri ako kanya azaba arimo ahita agendera mu nzira y'urupfu, kubera ko hariho inzira ebyiri gusa umuntu agomba kunyuramo. Rero umuntu agomba kuba arimo agendera mu nzira imwe cyangwa se agendera mu yindi. Nta muntu wagendera muri izo nzira zombi icyarimwe. Rero dukwiye kumva uburyo Imana yaciye inzira nka kwa kundi yanabikoze muri ya nyanja itukura. Yaciye inzira aho ngaho kugira ngo ishyanga ry'Abaheburayo banyuremo. Uko ni nako Imana icira inzira ishyanga ryayo. Rero tubwiwe yuko Imana ariyo yaharuye yaciye iyo nzira. Nanone Imana ivugira mu muhanuzi Yesaya irongera ikatubwira kubirebana n'ubugingo n'urupfu, ndetse ikatubwira no kubirebana n'inzira y'ubugingo ndetse n'inzira y'urupfu. Reka tuze twumve imwe mu migabane iri aha ngaha mu gice cya 30 umurongo wa 21 muri Yesaya. Havuga ati, kandi nimujya kunyura iburyo cyangwa ibumoso, kandi nimujya kunyura iburyo cyangwa ibumoso, amatwi yawe azajya yumva ijambo riguturutse inyuma rivuga riti, iyi niyo nzira mubariyo mukomeza, abariyo nzira mukomeza. Rero hamwumvise uburyo Imana yashyize imbere y'ikiremwa muntu inzira, kugira ngo bityo umuntu anyure muri iyo nzira yaharuriwe n'Imana cyangwa se yaciriwe n'Imana. Imana rero niyo yakoze iki gitangaza cyo kuduha iyi nzira nziza cyangwa se inzira itunganye. Rero iyi nzira itunganye dutahuye yuko ari Kristo. Rero kwizera Kristo kandi tugakorera Kristo, ibyaha byacu byose bikerezwa amaraso ya Kristo, twarangiza tukakira n'umwuka we wera, kandi twarangiza tukagendera muri Kristo, tukagendera no muri gahunda ye. Ibyo ngibyo nibyo nkuko mwabyumvise, ni ukuburi he? Mu nzira nziza, ariyo nzira iganisha he? Ubugingo bw'iteka ryose. Nta yindi nzira yindi hari yageza mu bugingo bw'iteka itari Yesu Kristo umucunguzi wacu. Ariwe wavuze ati,
nigenzira ukuri ndetse n'ubugingo nta uza kuri data namujyanye. Ayo ni amagambo rero yavuzwe n'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Ndetse naha muri Luka igice cya 13 naho haratubwira ku nzira y'ubugingo, ndetse tukabwirwa n'irembo bifunga igice cya 13 murongo 22 gakomeza haragira ati tuze twumve duhere kuri 22 kugeza kuri 30. Ndetse Yesu ajya mu midugudu n'iberorero yigisha ari mu nzira ajya i Yerusalemu. Umuntu aramubaza ati databuja, mbese abakizwa ni bake? Nawe aramusubiza ati mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Nyuma yaho nyiri inzu amariye guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti mwami mwami dukingurire. Azabasubiza ati simbazi, sinzi naho muturutse. Nibwo muzavuga muti kandi twariraga imbere yawe tukanywera imbere yawe ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu? Ariko azababwira ati sinzi aho muturutse, nimumve imbere mwankozi z'ibibimwe. Aho niho bazarira bakahekenyera amenyo mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunywe hanze. Hazaza abava iburasirazuba n'iburengerazuba n'ikasikasi n'ikusi bicare basangirire mu bwami bw'Imana ku meza. Kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba b'imbere n'ab'imbere bamwe bazaba b'inyuma. Rero aha ngaha mwumvise uburyo Kristo aha ngaha atwigishije. Atwigishije iki? Ko dukwiye kunyura mu irembo rifunganye mbere y'uko nyir'urugo azakinga uru rugi. Kandi Kristo niwe rugi, niwe rembo. Rero birakenewe ni ngombwa ko buri muntu wese anyura muri rino rembo rifunganye mu kwakira Kristo nk'umucunguzi wacu, ibyaha byacu byose bikerezwa mu maraso ya Kristo, maze tukakira umwuka we wera. Kubera yuko haje umwanya ubwo uru rugi ruzaba rwakinzwe, urugi rw'imbabazi ruzaba rwakinzwe. Icyo gihe ntago kwakira Kristo nk'umucunguzi wacu bizaba bifite icyo bimaze, kugira ngo abe yakweza ibyaha byacu maraso ya Kristo, ndetse twakire n'umwuka we. Kubera iki ntacyo bizaba bimaze? Kubera ko Kristo azaba yamaze guhaguruka ku ntebe y'ubwami y'ihongerero mu ijuru, kandi nta guhamagara kuzongera kubaho, nta n'imbabazi zizongera kubaho ukundi ngo zagukire ibiremwano. Kubera ko icyo gihe Kristo ntazaba akiri muri wa mwanya wo kwingingiramo mu ijuru, ntazaba akiri ku ntebe y'ihongerero mu ijuru. Rero igihe muri rwa rusengero rwubatswe na Mose n'urusengero rwaje kubakwa na Salomo, igihe muri urwo rusengero habaga hatari amaraso ku ntebe y'ihongerero, muri cya gihe cyabaga cyabugenewe kugira ngo ayo maraso abe araho ngaho, byagendaga bite? Iyo ntebe y'ubwami yahindukaga intebe y'ubwami y'ibihano. Ariko igihe amaraso yabaga araho ngaho nk'amaraso y'impongano ari ku ntebe y'ihongerero, iyo yabaga ari intebe y'ubwami y'imbabazi. Rero ni nako bimeze ku ntebe y'ubwami iri mu ijuru, ku ntebe y'ubwami y'Imana, hahandi ku ntebe y'ihongerero cyangwa se intebe y'imbabazi. Uko niko bimeze mu gihe hakiri amaraso, ariyo maraso ya Kristo umucunguzi wacu nk'umwana w'intama w'Imana. Rero Kristo nk'umutambyi mukuru arimo yingingira, arimo aringingira akoresheje amaraso ye. Mu gihe bikimeze bityo, iyo ni intebe y'imbabazi. Ari ku gihe Kristo asoje umurimo wo kwingingira mu ijuru nk'umutambyi mukuru, aho arimo yingingira akoresheje amaraso ye bwite, ibyo bizaba ubwo hazinjira n'uwa nyuma mu ntore z'Imana. Icyo ni cyo gihe Kristo akora ukwingingira n'uwa nyuma. Nihamara kwinjira uwa nyuma, icyo gihe Kristo azaba asoje umurimo wo kwingingira mu ijuru, nuko ahereko ahasoke
Nakwa kuno mutambi yabigenza gayo yabagasoje umurimo wo kwingingira yakoreraga ha handi muri rwa rusengero rwubatswe na Salomo ndetse no murundi rusengero rwaje kubakwa na Mose yabaga afite igihe yagenewe ari cyo giye umutambi mukuru yasorezaga ubukozi bwe aherahera cyane ariko nyuma yaho igihe yasozaga uwo murimo wo gukorera aherahera cyane yarasohokaga akahasohoka amaze gusohoza ukwingingira abantu bose cyangwa se uguhuza abantu bose yabunze n'Imana nk'ishyanga ry'Abaheburayo ababaga babanje gufata igihe cyo kwihana ibyaha byabo bakaboroga barizwa n'ibyaha byabo kubera ko wabagara umunsi impongano. None se niki kivugwa ku munsi impongano? Niki Imana ivuga kuri uwo munsi nk'uko byanditse mu Barewi igice cya 23 Abarewi 23:26 kuri uwo murongo ugakomeza haravuga ati Uwiteka abwira Mose ati ariko umunsi wa 10 uko kwezi kwa 7 niwo munsi impongano ujye wabereho guterana kwera mujye mwibazaho imitima mutambireho Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro ntimukagira umurimo wose mukora kuri uwo munsi w'impongano hongererwaho imbere y'Uwiteka Imana yanyu umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe kandi umuntu wese uzakora umurimo wose kuri uwo munsi nzamurimbura mukure mu bwoko bwe kandi umuntu wese uzakora umurimo wose kuri uwo munsi nzamurimbura mukure mu bwoko bwe ntimukagira umurimo wose mukoraho iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose mu buturo bwanyu bwose ujye wabera isabato yo kuruhuka mwibabaza imitima mujye muziririza iyo sabato muhereye nimugoroba ku munsi w'uko kwezi wa 9 mugeze nimugoroba ku munsi wa 10 murumva ko byabaga ari guhera ku munsi wa 9 nimugoroba kugeza ku wundi mugoroba w'umunsi wa 10 rero nimugoroba nibwo iminsi itangira no kuvuga ngo byabaga ari ku mugoroba w'umunsi wa 9 izuba rirenze nibwo hatangiraga uwo munsi kugeza no kumugoroba umunsi wa 10 uwo munsi impongano rero guhera muri uwo mwanya abantu babaga bifuza kwiyunga n'Imana bitwaraga bate babaga mu mwanya wo kwibabaza imitima bakihana ibyaha byabo kandi bakarira barizwa n'ibyaha byabo nk'uko hano watubwiye ati mujye muwibabazaho imitima nanone kandi hongera aratubwa ati umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe murumva yuko buri muntu wese utaribabazaga umutima kubw'ibyaha bye uwo ni umuntu wabaga atihannye ibyaha bye muri uwo munsi wo gutamba igitambo cy'impongano kubw'ibyaha uwo nguwo utaribabazaga umutima kubw'ibyaha bye ngo yihane ndetse ngo yature ibyaha bye abyaturira kuri cya gitambo cy'impongano ariyo yasekurume y'ihene ariyo yayindi umutambyi mukuru yaturiragaho ibyaha by'abantu byose ibi byaha umutambyi mukuru yabyaturiraga kuri yasekurume y'ihene rero twumvise uburyo abantu babaga bibabaje imitima yabo kubw'ibyaha byabo bakihana bagasaba imbabazi Imana bagasaba no kwiyunga n'Imana igihe umutambyi mukuru yabaga arimo asenga iryo sengesho ibyaha by'abantu byose yabizanya aho ngaho aho niho hatwarwaga ibyaha by'abantu bose babandi babaga bihannye bibabaje imitima niyo mpamvu mutahura uburyo muri iki gihe cyose cy'imyaka 2000 kimaze kurangira n'igihe gisigaye cy'imbabazi muri kano gahe dufite abantu bagiye bibabaza imitima bakihana ibyaha byabo babyihana kuri Kristo Kristo agakura ibyaha byabo bakamwakira nk'umucunguzi wabo ndetse bakamwakira nk'igitambo cy'ibyaha byabo niyo mpamvu dutahura uburyo amasengesho yacu no kwihana kwacu nibwo bihera ko bikakirwa na Kristo maze Kristo ibyo byose akabimurika imbere y'Imana amasengesho yacu yose akayamurika imbere y'Imana akatwingingira
akatuvuganira maze ibyaha byacu bigakurwaho n'amaraso ye maze bityo tukaba twiyunze n'Imana. Niyo mpamvu Pawulo yavugaga ati mwiyunge n'Imana none uyu munsi wa none, ni ukuvuga ngo ni none muri kino gihe cya none birimo abantu barimo, nibwo ibirimo abantu bagomba kwihana ibyaha byabo kandi bakiyunga n'Imana. Ntabwo umuntu agomba kuvuga ngo njyewe nimpfa nibwo nziyunga n'Imana, uwo yaba yaratinze yarakererewe. Pawulo we yaravuga ati uyu munsi wa none mwiyunge n'Imana, nuvuga ngo iyo none nuvuga ngo ni mu gihe umuntu akiriho ari muzima, nuvuga ngo ni mu gihe cya none kigezweho. Ntabwo umuntu yavuga ngo ejo, kubera ko umuntu ntabazi niba ejo azaba atapfuye, rero bigomba gukorwa mu mwanya w'ako kanya. Niyo mpamvu rero Imana yakomeje guhamagara abafite amazina yabo yose yanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama, bahamagarirwa iki? Kugira ngo bihane maze biyunge n'Imana. Ishyanga ry'Abaheburayo rero nk'uko murimo mubyumva, bo nk'igihugu biyungaga n'Imana kuri wa munsi w'impongano, ku munsi wa cumi w'ukwezi kwa karindwi bakoresheje igitambo cy'impongano. Rero uwabaga atabonye uko kwiyunga nayo yabaga asigaranye umwaka wose w'ibibazo bikomeye cyane mu buzima bwe. Rero nk'igihugu cy'Abaheburayo iyo batakoraga icyo gitambo ngo biyunge n'Imana, uwo mwaka wose nk'igihugu icyabaziraga nk'Abaheburayo byabaga ari ibihano by'Imana, kubera ko igihembo cy'icyaha ni urupfu. Ariko kubera icyo gitambo cy'impongano mwumvise uburyo ibyaha byabo byakurwaga bigatwikirwa bigatwikirwa n'amaraso y'igitambo, maze Imana ntibikibona ibyaha by'Abaheburayo aribwo bwoko bwayo. Mu yandi magambo, Imana yaheraga ko ibasukaho imigisha mu gihugu cyabo, ndetse iyo migisha igasukwa no ku bantu. Mwumvise rero uburyo birya byose byari ishusho n'urugero bishushanya Kristo nk'igitambo cyacu cy'impongano. Niwe Pasika yacu, ndetse ni nawe gitambo cy'impongano yacu, ari cyo gitambo cy'ayasekurume y'ihene yatambagaga ku munsi wa cumi w'ukwezi kwa karindwi buri mwaka. Ndetse none ubu mwumvise uburyo Kristo nka kwa kundi umutambyi mukuru ku munsi wa cumi w'ukwezi kwa karindwi, nka kwa kundi umutambyi mukuru yinjiraga aherahera cyane akaba ariho atambira ayo maraso y'icyo gitambo cy'impongano, niko Kristo nawe yakomeje kuba aherahera cyane ku rusengero rwo mu ijuru. Yakomeje kuba ahasohoreza ubukozi bwe nk'umutambyi mukuru wo mu rwego rwa gitambyi rwa Melikisedeki, kubera yuko niwe wa wundi Melikisedeki umutambyi w'Imana isumba byose ari ku mutambyi mu rusengero rwo mu ijuru. Rero mutahuye uburyo ibyo Kristo yagombaga gukorera mu rusengero rwo mu ijuru aherahera cyane byose byagaragarizwaga kuri wa munsi ubwo umutambyi mukuru yinjiranaga amaraso y'igitambo cy'impongano, ariyo maraso y'isekurume y'ihene, akayajyana aherahera cyane kugira ngo ayo maraso aba ari yatambirira Imana aho ngaho kubw'ibyaha by'abantu, kugira ngo ibyaha by'abo bantu bibe bitwikiriwe. Rero none ubu ngubu kubera ko amaraso ya Kristo ariyo yajyanywe mu ijuru aherahera cyane, niyo mpamvu ibyaha byacu ntabwo bitwikiriwe gusa ahubwo byakuweho. Rero twumvise umugisha ukomeye cyane Kristo yakomeje gushyira mu bugingo bw'ibiremwa abantu, ariko abantu bahisemo irembo rifunganye ndetse bagahitamo kunyura mu nzira ifunganye igeza hejuru mu ijuru, mu rugo rwa Data twese wo mu ijuru. Kandi Kristo niwe nzira, akaba ari we kuri, ndetse ni nawe bugingo bw'iteka ryose, kandi ni nawe uzatugeza mu kubaho iteka ryose turi kumwe n'Imana mu bwami bwayo. Ni ukubera yuko ari we nzira, ukuri n'ubugingo, ndetse ni nawe rembo rifunganye. Kristo mu gice cya cumi muri Yohana niho atubwira yuko ari we rembo. Reka tubyumve uko abivuga mu gice cya cumi guhera ku murongo wa mbere, ahavuga ati ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akurira ahandi,
uwabari umujura n'umunyazi ari kunyura mu irembo niwe umwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira kandi intama zumva ijwi rye, ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Undi ntizamukurikira ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Yesu abacira uwo mugani ariko ntibamenya ibyo yababwiye. Nuko Yesu arongera arababwira ati, nukuri nukuri ndababwira yuko ari irembo ry'intama. None si irembo ninde? N'umukundwa wacu Umwami Yesu Kristo, niwe irembo rifunganye. Ndetse no mu byahishuwe igice cya kane ku murongo wa mbere, nanone twongera kuhumva iri rembo rikinguye mu ijuru ari nawe Kristo n'ubundi ubwe. Kubera yuko irembo rikinguye mu ijuru, urugi rukinguye mu ijuru, ni ikimenyetso cya karindwi gihishuriwe mu ijuru. Ndetse nimwongere mwumve uburyo ibiremwa abantu bakomeje kwisanga muri iyi myaka y'umubiri yose itambutse kuva kuri Kristo kageza none. Ibiremwa abantu bisanze imbere y'amayira abiri y'ubuzima cyangwa se mu masangano y'ubuzima, kugira ngo aho ngaho imbere y'ubwo buzima, imbere y'ubugingo n'urupfu, ni ukugira ngo umuntu ashingiye ku nyigisho z'Imana, ni ukugira ngo umuntu ahitemo ubugingo. Kubera yuko Imana ubwayo niyo ibwira ikiremwa muntu ko ikiremwa muntu gikwiye guhitamo ubugingo, biravugwa mu gutegeka kwa kabiri 23:19, havuga ati, uyu munsi ntanze ijuru n'isi ho abahamya bazabashinja yuko ngushyize imbere ubugingo n'urupfu n'umugisha n'umuvumo. Nuko uhitemo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe. None se niyihe mbuzi n'inama duhabwa n'Imana? Ni ukugira ngo umuntu ahitemo ubugingo, kandi iyo niyo nama nziza iyo itugira, ni ukugira ngo duhitemo ubugingo kandi tunyure mu irembo rifunganye, ndetse tugendere mu nzira ifunganye igeza he? Igeza mu bugingo bw'iteka ryose. Kubera yuko Imana iradukunda kandi irifuza yuko twabaho iteka ryose turi kumwe nayo. Nuko rero udahisemo kunyura muri iri rembo rifunganye, ndetse ngo anyure no mu nzira ifunganye ariyo Kristo, yarangiza akinyura mu nzira nini ndetse akanyura no mu irembo ry'igihogere, iryo ntabwo ari irembo ryeza mu bugingo bw'iteka. Ahubwo iryo rembo niyo nzira y'igihogere nigeza hasi, aho igeza umuntu ni kuzimu ndetse mu nyanja yakumuriro, kandi uwo ntago azabaho, umubiri uzashira n'umwuka we n'ubugingo bwe. Iyo niyo nzira mu buryo busanzwe ibiremwa abantu bacamo hari ahandi bagana. Umuntu mu kuvukira hano mu isi azarimo akora urugendo akanyura muri iyo nzira, ariko hakaba hariho amahirwe yo guhindura inzira, agahindura inzira akava mu nzira y'urupfu akinja mu nzira y'ubugingo, agahindura irembo akava mu irembo ryagutse akanyura mu irembo rifunganye ari bwo bugingo. Rero murumva uburyo Kristo nk'uko bitubwira muri Yohani igice cya gatanu, aho niho atwereka igitangaza kiba iyo umuntu yizeye Kristo nk'umucunguzi wacu. Byanditse muri Yohani 5:24, avuga ati, nukuri nukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye aba afite ubugingo buhoraho, kandi uwo ntaza afite ubugingo buhoraho kandi ntazacirwaho iteka, ahubwo abavuye mu bugingo abavuye mu rupfu ageze mu bugingo, uwo abavuye mu nzira y'urupfu ageze mu bugingo. Rero abanyuze mu irembo ariryo Kristo akinja mu bugingo bw'iteka ryose, akajya mu nzira y'ubugingo bw'iteka ryose, kugira ngo anyure mu nzira y'ubugingo ya Gikristo iminsi yose yo kubaho kwe. Rero kunyura muri iyo nzira y'ubugingo no
nubwo umuntu yapfa mu buryo bw'umubiri ufatika ajya gutura muri paradizo mu mubiri wa Teofania naho ku munsi wa nyuma uwo muntu azazuka ari mu mubiri w'iteka ryose maze twebwe ariho turazima tuzahindurwa kubera iki kubera ko nisezerano rigenewe abazaba barimo bagendera mu nzira inzira y'ubugingo bw'iteka abamaze kwinjirira mu irembo ari ryo Kristo umucunguzi wacu rero umunsi umwe iri rembo ari ryo Kristo uru rugi ari rwo Kristo kandi Kristo akaba ari nawe iyi nzira mwumva uburyo umunsi umwe iri rembo rizakingwa ibyo byanditse hano mu gice cya 13 umurongo wa 24 kugeza kuri 25 avuga ati mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye ndababwira yuko benshi bazashaka kunyuramo ntibabibashe nyirinzu namara guhaguruka agakingurugi namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti mwami mwami dukingurire azabasubiza ati simba zisinzi naho muturutse irembo ari ryo Kristo iryo rembo ni ryo rembo rizakingwa muvuga ngo nta yandi mahirwa azongera kubaho ukundi yahabwa abantu kugira ngo bihane maze bakire Kristo umucunguzi wabo ngo ibyaha byabo bibe byakwezwa n'amaraso ya Kristo kubera yuko we azaba yamaze guhaguruka ku ntebe y'ubwami ihongerero mu ijuru azaba yamaze kuva ahera cyane ubu rero tubashije kumva yuko ari ngombwa kunyura mu irembo rifunganye ndetse tugakora urugendo tugendera tunyura mu nzira ifunganye ibyo ni ukwakira Kristo nk'umucunguzi wacu ibyaha byacu byose bigakurwaho byejwe n'amaraso ya Kristo maze tukakira umwuka we wera maze bityo tugakora urugendo turimo tunyura mu nzira y'ubuzima inzira y'ubugingo bwa Gikristo iminsi yose kubaho kwacu uko ni kugenda tunyura mu nzira y'ubugingo bw'iteka ryose twarinjiriye mu irembo ari ryo Kristo ubu rero muri kino gihe cy'irezo mwatahura uburyo za miliyoni zibiremwa abantu banyuze mu nzira y'ubugingo bw'iteka ryose ndetse banyura mu irembo ry'ubugingo ari ryo Kristo Kristo ariwe nzira y'ubugingo bw'iteka rero uko kunyura muri Kristo ni ukunyura mu nzira y'ubugingo bw'iteka rero iyo nzira inzira ya Kristo ni inzira y'agakiza inzira ya Gikristo niyo nzira y'ubugingo bw'iteka ryose rero dutahuye uko twinjiye mu nzu y'Imana twinjiriye mu irembo runaka kandi iryo rembo twinjiriyemo ni Kristo umucunguzi wacu none ubu dutahuye uburyo murano masangano cyangwa se murano mayirabiri y'ubuzima bw'ikiremwa muntu abantu benshi bahisemo kunyura mu nzira y'igihogere maze binjira no mu irembo rinini ariko iyo nzira aho izabageza ni kuzimu mu nyanja yakumuriro ariko rero hari witsinda ryo tubaze abari muri ryo tsinda kuva ku munsi wa Pentecote ukageza none abo tubabaze abari muri ryo tsinda nabagizwe na za miliyoni z'abantu ariko ubagereranyije n'itsinda ry'abagize icyo gisekuru abo ngabo ntago baba ari benshi ubagereranyije na za miliyoni z'abantu bo muri buri gisekuru ababaga batuye hano ku isi ariko rero kubera yuko intore z'Imana zo zahisemo inzira y'ubugingo bw'iteka ryose bagahitamo kunyura mu irembo ry'ubugingo bw'iteka ryo Kristo ku munsi wa nyuma ku munsi w'imperuka bo bazazukira mu mibiri y'iteka ryose naho twebwe bariho turazima tuzahindurwa rero yego tuzaba turi za miliyoni z'abana n'abahungu n'abakobwa b'Imana dufite imibiri y'iteka ryose ndetse dufite n'imyuka ya Teofania y'iteka ryose nayo kandi tuzaba hano ku isi tuhamara iminsi hagati ya 30 na 40 mbere yuko tujya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama igihe tuzagira mu mubiri mushya nibwo tuzabona umukundwa wacu umwami Yesu Kristo nawe ari mu mubiri we w'iteka ryose nawe uwo ni umubiri we uhawe ubwiza
Rero tumaze kumva yuko nyirurugo ariwe Kristo tumaze kubona uburyo yigaragaza bwa nyuma ariko akigaragariza mu mugaragu w'ubwenge ukiranuka w'umunyamakenga we rero mu mwanya runaka urugo rugira uzakingwa nkuko byanditse mu byahishu gice cya 10 aho naho hari n'ahandi tubibwirwa kandi ko nta gihe kizongera kubaho ukundi igihe cy'agakiza kizaba cyarangiye igihe cyo gucungurwa igihe cyo kwakira Kristo nk'umucunguzi wacu kizaba cyarangiye n'igihe cyo kugira ngo ibyaha byacu bibe byakwerezwa amaraso ya Kristo ariko icyo gihe intore z'Imana zose zifite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama abo bose nk'intore bazaba bamaze kwinjira mu irembo ry'agakiza ariryo Kristo kandi abo bose bazaba barimo bagendera banyura mu nzira y'ubugingo ariyo Kristo nuko rero ibyuko urugi ruzakingwa muri kino gihe cyerezo kandi urugi rugakingwa na nyirurugo ibyo twebwe nta ngaruka bizatugiraho kuko twebwe kera tuzaba twamaze kugera imbere muri iyo nzira y'ubugingo bw'iteka ryose tuzaba turi imbere mu nzu y'Imana ari imbere mu itorero ryayo ndetse turi imbere mu gihembwe twagenewe ari cyo gihembwe cy'igisekuru cyo berekomeza imfuruka rero iryo niryo urwo nirwo rugirwa iyo nzu aho niho hagombaga kwinjira abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana rero muri buri gisekuru aho niho bagenda bagaburirwa n'umugaragu w'ubwenge ukiranuka w'umunyamakenga ariwe message intumwa ya buri gihembwe muri buri gisekuru rero muri kino gihe cyacu ubwo nabwo afite mareka message intumwa ye ariwe umugaragu w'ubwenge ukiranuka w'umunyamakenga uwo afite ku munsi wa nyuma urimo atugaburirira mu nzu y'Imana uwo niwe uzaba ari mareka message intumwa uzaba hari mu gihe cyo kuza kwe uwo mugaragu arahirwa nyirurugo sebuja naza agasanga abikora atyo nuvuga ngo aho ni mu nzu y'Imana mu itororye hazaba harimo umugaragu w'ubwenge ukiranuka w'umunyamakenga ni intumwa izaba ihari mu gusohozwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo uwo rero ni ufite umugisha ukomeye cyane mu bagaragu w'ubwenge b'abanyamakenga bakiranuka bose abo Imana yagombaga kuba ifite mu nzu yayo mu itorero ryayo muri buri gisekuru uyu mugaragu w'ubwenge ukiranuka w'umunyamakenga rero azaba ari marayika intumwa y'umwami Yesu Kristo mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka rero muri kuno kwigaragaza kwe muri kuno kumwigaragarizamo nyamara kwinjira n'uwanyuma wo mu ntore arizo ntore zihamagarwa zigakusanyizwa hamwe muri kino gihe cyerezo nk'intore za nyuma uwanyuma namara kwinjira urugi ruzakingwa kubera ko ntago hazongera kuboneka urugi rukinguye igihe azaba amaze kwinjira n'uwanyuma ugize umuryango w'Imana ibyo nanone birongera bikerekanwa bikavugwa muri Matayo 25 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 13 mu mugani w'abakobwa 10 batanu muri abo bakobwa barabapfapfa batari bafite amavuta matabaza yabo bagiye kugura amavuta anga aravuga ati ariko bagiye kugura umukwe araza nuvuga ngo uko nukuza kwa kabiri kwa Kristo abari biteguye abona abari babanyabwenge binjirana nawe mu bukwe nuvuga ngo binjiye mu gushyingiranwa aho ni mu gushyingirwa kwitorero rishyingiranwa na Kristo aho niho rishyingiranwa nawe binjirana nawe mu bukwe maze urugira urakingwa none se ubukwe ni iki ni ugushyingirwa kw'ibiremwa bibiri cyangwa se abantu babiri bakundana uko ni ugushyingiranwa mu buryo bwemewe n'amategeko ko abantu babiri bakundana iyo bashyingiranywe bahujwe bombi bahera ko bagahinduka umubiri umwe rero muri uwo mwanya nibwo haba haje igihe noneho ubwo uwo mugeni ahera ko akitwa izina ry'uwo muhungu ariwe umugabo we uba wari wamurambagije cyangwa se ubarambagizanyaga mbere aho kandi nibwo uwo mugeni ahera ko agahinduka umuragwa uraganwa n'uwo muhungu ahora rero aha mubonye uburyo muri uyu mugani aha twarimo tubwirwa ko
igihe umukwe yaje abari biteguye binjirana nawe mu bukwe maze urugi rurakingwa. Umwuka wera niyo mavuta imbere muri twebwe, kandi ibyo ngibyo niko kuvuka gushya gukorwa mu muntu. Ni ukuvuga ngo abo binjirana nawe mu bukwe, izo ni intore z'Imana, imfura z'Imana, abamaze kwizera Kristo nk'umucunguzi wacu, ibyaha byabo byose bikerezwa amaraso ya Kristo maze bakakira umwuka wera. Abo bumva ijwi rya Kristo, ijwi ry'umukwe, barangiza bakinjana nawe mu bukwe, bakinjana nawe imbere mu gisekuru kibere komeza imfuruka, kugira ngo aho abariho bashyingiranwa na Kristo mu kuza kwe muri kino gihe cyerezo, kugira ngo nyuma noneho babone kujya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu ijuru. Rero mubashije kumva ibintu byose birebana n'uburyo ibiremwa abantu bisanze imbere y'amasangano y'ubuzima cyangwa se imbere y'amayira abiri y'ubuzima. Ibyo byose rero nk'uko mumaze kubyumva bikubiye muri iri somo ryacu, ari ryo ikiremwa muntu imbere y'amasangano y'ubuzima. Kandi iki kiremwa muntu, kubera ko umuntu afite amahitamo ye ku giti kikami ka muntu, uvuga ngo amen agaterera amen ijambo, ariterera amen cyangwa se akarihakana ngo hoya. Ariko Imana yavuze iti, hitamo ubugingo kugira ngo wowe ubeho ndetse n'urubyaro rwawe, kugira ngo ubeho iteka n'iteka ryose. Ikiremwa muntu imbere y'amasangano cyangwa se amayira abiri y'ubuzima, icyama imigisha Yesu Kristo marayika w'isezerano, iyo migisha ye ikabana namwe mwese ndetse nanjye ubwanjye. Kandi cyama vuba bidatinze hakinjira n'uwanyuma wo mu ntore z'Imana, maze twese duhindurwe igihe abapfire muri Kristo bazazuka bari mu mibiri y'iteka ryose, maze nyuma yaho uhere ko tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Nyuma yo kuba iminsi iri hagati ya 30 na 40 turaha turi mu mibiri y'iteka ryose, mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo, amen kandi amen. Mbabaza ikibazo, imbere y'aya masangano y'ubuzima, amayira abiri y'ubuzima, ese bari hehe? Abamaze guhitamo irembo rifunganye kandi bakarinyuramo, barangiza bakahitamo inzira y'ubugingo bw'iteka ryose, inzira ifunganye, ni bande? Ni twebwe turi hano. Nuko rero tuzabaho iteka n'iteka ryose, nuko rero tuzahindurwa ndetse tuzahabwa undi mubiri w'iteka ryose, nk'uko dufite umubiri wa Teofania w'iteka ryose. Nawo icyama Imana igakomeza kubaha imigisha mwese, kandi mbashimiye cyane uburyo mwateze amatwi mwitonze, kandi turongera tube turi kumwe mu giterane kiri bube saa 12 cyangwa saa 12:30. Turaza kuba turi kumwe ahantu hamaze guteganywa. Ni bande baza aho hantu hariho? Ni njye nyine utahazi rero. Nuko rero baraza kuntwara bangezeyo, tuze kongera bundi bushya tube turi kumwe aho hantu hamaze guteganyirizwa icyo giterane cya nijoro. Icyama Imana igakomeza kubaha imigisha mwese, kandi Imana ibarinde bundi bushya hamwe natwe Revera Migeri Bermudez Marine, ariwe uri bubabwire isomo, araza kubabwira isomo ryo muri iri joro iryari ryo. Ariko hamwe n'ibyo tumaze kumva muri uyu mwanya, twabaye nk'abatera imbere cyangwa se nk'abagira icyo tumenyaho mbere y'igihe, sibyo Migeri? Kugira ngo bityo twateguwe, kugira ngo bityo tube tuzi dusobanukirwe isomo mu buryo bwagutse ryagenewe muri iri joro. Rireba ari irihe Migeri? Ubugingo n'urupfu, ubuzima n'urupfu imbere y'ibiremwa abantu ku munsi wa nyuma. Murumva ko aho ngaho ni muri kino gihe twebwe turimo turi bazima. Icyama Imana ikaba umugisha, kandi Imana ibarinde mwese.